urukundo bamwe bavuga ko urukundo ari nkagereza warugiyemo akamera nk'uwambitswa amapingu kumvise inkuru nyinshi za Romeo na Juliet dusoma ibitabo by'abitwa ba William Shakespeare ibyo birimo inkuru y'urukundo warugiyemo hari gihananirwa kuva hari bamwe atese nararozwe nyamara ukaribu ukunda ugasanga nti muri no ku rwego rumwe cyangwa se naguha ibyo wifuza ariko ukamugumaho urwo n'urukundo bamwe barukura kuri abo bakobwa bakarujyana ku makipe urwo rukundo bamwe bakaruha inyito ku makipe bakunda rukavamo urwo bamwe bahaye yambara ubururu n'umweru barwise urw'igikundiro ikipe yabo bayita gikundiro bajye mu mucanga bajye mu mucanga urwo rukundo nirwo nje kwandika uyu munsi ese kuki ikipe itakaza kuki itsindwa ntibayiveho ahubwo bakayigumaho ese kubera iki imvura igwa izuba rikava bakayiherekeza mu misozi ibishanga n'ibibaya badakangwa no guherekeza ikipe bihebo gikundiro niyo tujye kwandikaho mu gitabo cyacu cy'uyu munsi ni inkuru y'urukundo rw'ikipe ya Rayon Sports n'abafana muri iSports yacu ya none urukusanyo rwacu rw'uyu munsi ruragaruka kuri gikundiro iyi ni ikipe yatangiriye mu karere ka Nyanza mu majyepfo uyu munsi mu rukusanyo rwacu turagaruka ku mateka y'ikipe ya Rayon Sports ariko ahanini twibanda ku ijambo urukundo ikundwa n'abanyarwanda benshi kuva i Nyanza mu Rukari kugenda ukagera i Rusizi aho hose ngo bakunda reyo ariko si urwo rukundo rwayo rwaturutse he rushingiye kuki rwubakiye kuki nibyo twaguteguriye uyu munsi